Erega gaze niyo kwitondera, chérie, wajanga kinombokane. Bitangiye kukunanira. Oya, ntabwo biri bunanire. Ariko ugitangira mukereka ngucanire basi. Oya, ndabyiga. Aha, reka ndebe. Nta muntu wigira ku muriro shu, utazana ibyo. Wa, urabona se gaze itatse? Aha. Kiragikoze. Ugiye gushyiraho iki se kutashatse isafuriya? Ariko Agiye chérie, kubanza iki? Aha. hari ikintu nibagiwe. Uzi ko nibutse yuko za spaghetti atari izi ndende? Si izi se wansabye? Oya, ntabwo ari izi ndende, ahubwo ni za zindi ngufiya. Yewe ga chérie we! Nzi bite se? Wabaye ikiganza. Uzi ko nibagiwe n'amagi? Ah, niba yakeneye kandi kuko ushaka wari wabivuze na kare. Urashaka angahe rero? Ngaho mbwira bitewe Kandebe. n'ukuntu wateguye. Ako bitewe n'ukuntu ushaka kuhaga, ndumva twashyiramo nk'amagi nk'atanu. Okay, reka nze nyakuzanire. Yazane rwose. Ikibazo, gaze irimo irapfa ubusa. Urashyiraho iki? Oya, buretse gatoya. Wowe genda uzane amagi, ariko vuba vuba. Wowe niwe urimo kuninza. Genda uzane amagi vuba vuba. Uzanire pe. Nanjye ndebe ibi bintu agiye guteka se. Arabanza amagi, arabanza kandebe. Urakoze kunzanira amagi. Harya ubu ngubu abanza iki, chérie? Reka ndebe. Amavuta. Ikintu mbona wari ukeneye agakayi kanditsemo uko ibintu bikurikirana. Mbanze nkuzanire ikayi n'ikaramu, banze ubyandike neza kugira ngo utagira icyo wibagirwa. Ese shu, urahera ku ki? Ndahera, ndafata Urahera ku isafuriya. magi usigayemo spaghetti? Urahera kuri like, Oya. ugiye guteka? Ngiye kubanza gutogosa spaghetti, shyira mu mazi ashyushye, nereke ku ziko. Si byose, nindangiza ndaza gukuraho ya spaghetti nimara gushya. Si byose, nindangiza ubwo tayari ibirungo biri aho ngaho hafi. Urumva, ngibi dore nabikase, ngibiriya, urabona ko bimeze neza cyane. Hanyuma noneho nereke amavuta ku ziko. Okay, twagiye sasa. Urumva se atari sawa? Ngaho basi, ayo mazi yawe ashobora kuba yashyushye, wareba ugashyiramo spaghetti, then turebe ikintu ugiye kudutekera icyo ari Reka cyo. ndebe. Cyakora uyu munsi, Mana nyagasani! Ariko se chérie, wamfashije ukanyibutsa? Mfashaho gatoya, ndabona hari ahantu binshanze. Erega ntabwo ugize unsobanurira kuva kare ikintu ugiye guteka. Cyakora reka nkubwire, ibi bintu wariye, Imana, ni iki? Uzi ukuntu tubigenza? Reka tubikore nk'uko ubivuze. Banza utogose spaghetti zice. Noneho ku rindi ziko shyiraho karanga zino mboga, utu tukaroti n'udupavuro. Ndakwereka n'akandi kantu twongeramo kugira ngo bize kuryoha. Noneho bikarange, numara kubikaranga turaza gushyiramo ziriya spaghetti and then twongereho ya magi. Ngira ngo ni ibyo bintu wariye pe. Ariko abagore mwaragowe. Urumva ibyo bintu ari byinshi ku muntu umwe. Ko ari umurundo. Shu, noneho tekereza ukuntu, sibyo? Nibwo buzima mbamo bwa buri munsi. Rya joro ryose dutaha nkahita nza mu gikoni, ni ibi mba ndimo. Noneho ubu ngubu tugiye guteka inkono imwe. Ibaze ko hari n'igihe mba ndi butegura ameza ariho amasorori ane, atanu, angahe, byose ni njye nyine. Sasa wowe hano urimo urambwira ngo ninguhereze icyuma, ngo sinzi, ndimo nanakwibutsa. Ntabwo ibyo biba byoroshye, chérie. Simba nkubwira ngo dushake umukozi ukabyanga, sohetse tukamushaka. Reka nanjye mba naniwe kuva mu kazi niruka mu gikoni. Aha. Basi. Cyokoza mugore wa, uri icyuma pe. Ubu noneho urabyemeye? Sha, uri icyuma, mba Si nkuroga. ibyo? Usi ibi bintu. Noneho ikintu kibabaje, nta n'umuntu uba ufite ukuganiriza, ukubwira udukuru twahe na hehe. Buriya niyo uri kumwe n'umuntu byoroshya akazi, nta n'ubwo kuvunika ubyumva. Ah, uzi ko nzajya nza nkagucara iruhande kugira ngo utazajya ugira irungu mu guteka? Ibya televiziyo, télécommande ku Urabisezeranyije? ruhande, ni ukuri. Ntabwo wasiba Ndabigusezeranyije kureba rwose. amakuru wenda. Ariko nyine reka nkomeze nteke, nyine nkomeze nteke. Ibyo umaze kumbwira kwa kundi unyeretse biramfashije. Ndatekereza ko biza kurangira ari bya bindi wariye. Oya cyane. Reka. Sha, guteka ntabwo biba byoroshye, ariko nanone disi habaho abantu bakunda nyine, babayeho muri ubwo buryo, bakunda guteka, mva babikora nk'ibintu biboroheye. Nanjye buriya ndi mu rugo muri weekend mba numva biryoshye guteka, ariko nanone iyo mvuye mu kazi naniwe, nkibuka ko hari igikoni, mba numva isereri, umutwe undiye mbese. Ese chérie, hari ikintu ndi kwibaza. Urumva nk'ubu ngubu urabona gutya turi kumwe mu gikoni, ari wowe utetse, njyewe nicaye, bigize nka gutya ukabona nk'umuturanyi wacu araje. Urumva wa mupapa hano hepfo, sibyo? Bitunguranye ukabona yinjiye mu gikoni, nta gukomanga, nta kintu na kimwe. Yewe we. Ntabwo wakumva ugize complexe? Uvugisha ukuri, ntabwo wakumva usebye nyine, like nk'umugabo? Urabyumva? Ugiye kubona ukabona ba Yanguyeho. Nakwemera kaje, ariko numvise imirindi nakwihisha. Ariko chou, nta nubwo bisebetse. Ukuri nakwihisha, chérie. Ntibaba we, bazagenda banaranga ahantu hose. Bagutaranga si iki? Avuga ngo wa mugabo Ngo yabaye yabaye inganzwa. Sibyo? Ye baba we. Ariko Abanyafurika twumva ibintu nabi, sibyo? Nawe niko ubyumva? Yewe, ntabwo ariko mbyumva. Koze Ariko wowe wabikoze, watetse, njye nagize ngo wahinduye imyumvire. Ni imyumvire nayihinduye hano iwanjye, kugira ngo hariya hirya se. Urabona, nawe uramutse ugiye mu rugo rw'abandi baturanyi ugasanga papa wawe aratetse, wahita uvuga uti: "Kabisi, uyu mugore yarabirangije." Oya. Yabonye akantu ko kumuha. Oya, hano ntabwo nabaye inganzwa, nabamaze kumenya ibyo ari byo, ariko Ariko si wowe wabyihitiyemo guteka? Cyane. Ese kuki wumva utari proud? Aho ndi proud yabyo, ariko ndi proud ku mugore wanjye, reka. No, ugomba kuba proud for everyone. Ambo. Aramutse aje agasanga utetse, ntibisanzwe, ahubwo akagombye kumuganiriza ukamuga uti: "Uyu munsi nahaye akaruhuko madamu, agira ngo mufashe imirimo." Naho bibaye atari ibyo, waba wabikoze utabikuye ku mutima niba utari proud. Oya, reka nze nkubwire ahubwo, icyama akazana nonaha namwicaza, aramwicara nawe wihige. Cyangwa numva ntacyo bitwaye sha, numva rwose gusa ntabwo abagabo bose biborohera, ariko ubundi ni byiza. Reka natwe dukwiye gukundwa, Yego, ni gutekeshwa, ukuri. sibyo? Enshwi.